Morning everyone. Mbashimiye ko mukurikiye ino channel yacu yitwa Emizi TV. Ino channel ishinzwe kubagezaho buri kimwe cyose kigezweho kugira ngo ese mbagayidinge ese ni gute wamenya kwikorera ibintu wowe ubwawe ukoresheje internet yawe. Iki gitondo njyana kugira ngo mbereke ese ni gute wakwirebera amanota yawe. Ibisanzwe nko dusanzwe tubikora, uraza hano muri Google Chrome yawe wandikemo Google Chrome yawe, ndabona nibyo narindimo mbereke. Uraza muri Google Chrome yawe ujye muri search bisanzwe wandikemo wa3.nesa.gov. Ino jambo rero .gov.rwa-result turi muri jambo 2025. Ubona ko hitamo rero tugera hano uri kwabona hano exam result publication bari gukora. Ategereza akanya gakeya tugera muri website yaki ya NESA. Uratuza hano kuri option y'uturongo dutatu harankoze ukore hano kuri exam result publication. Ibisanzwe nkuko twarebye aya senior C, uraza ukore hano kuri aka option kano kane click ya for secondary. Iyo kora secondary ituko wiga advanced level nyine. Urategereza akanya gakeya, urabona ko byabaye. Ushaka kurebera O level uraza ugakanda hano. Niba ari secondaire uraza ukanda hano kuri advanced TSS professional education. Ushyiremo index number yawe. For example 320990 kangahe section wize. Niba ari MCP ushyiremo MCP mu nyuguti nkuru byibuke. Ushyiremo nimero yawe 20 kangahe, ushyiremo umwaka turimo 2025. Hano ushyiremo nimero yawe irangamuntu ID number 224 ushyiremo ID neza ibisanzwe. Witutore hano handitse get my result. Hano kirimwe muntu irangiza umeze hano get my result. Ubundi karahita kagira ute, karahita kaba. Ubwo ndavuga nyine impamvu ubonye byanze nuko iyi video nyikoze mbere yuko amanota asohoka. Ubwo namara gusohoka ni guke muzajya mubikora. Bantu rero bakanda subscribe kugira ngo n'ubutaha uzamenye ngo ese ni gute wakwikorera ibintu. Kandi subscribe kuri iyi channel Emizi TV kugira ngo dufatanye kuyizamura. Murakoze cyane. Ni gutya wakwibera amanota yawe. Niba hari n'ikindi kintu ushaka ko tuzagufasha watwandikira muri comment. Hano wandikamo index number, hano wandikemo nimero y'irangamuntu. Sawa, murakoze.